Isaac Newton ni umwe mu banyabwenge bakomeye cyane isi yigeze kubona. Azwi cyane ku itegeko ry'uburemere Law of Gravity, ariko igitabo cye Principia Mathematica yanditse mu 1687 kirimo amategeko atatu y'ihindagurika ry'ibintu Law of Motions cyahinduye cyane imitekerereze y'abantu mu Burayi mu gihe cyiswe Enlightenment, igihe cyo gukanguka k'ubwenge. Murakaza neza mu kiganiro Ubuzima Bushoboka. Benshi twibaza uko byagenze kugira ngo bagere ku gasongero, ariko turacukumbura tukamenya neza ibanga ibyamamare tuzi byakoresheje kugira ngo bigere ku gasongero, aho twese tubareba tukibaza uko byagenze ngo bagere aho bageze. Tubareba ni inkurumamo mu rugendo rwabo, zigizwe n'ibyiza ndetse n'ibibi, ariko zikaba zararemye ubuhangange mu ngeri barimo, yaba politike, umuziki, filme, siporo, ubucurabwenge, ubwanditsi, ubukungu ndetse n'ibindi. Uyu munsi wa none rero tugiye kuganira kuri Isaac Newton wavutse mu 1643 agafa mu 1727. Nizere ko amaze gukora subscribe, ariko niba utarayikora usiga uyikoze ndetse uyikore nonaha kugira ngo tujye tubana mu muryango mugari w'ibyegeranyo byigisha. Murakaza neza. Newton yavukiye mu Bwongereza mu 1643, atangira guteza imbere ibitekerezo bye ku rumuri, ibaruramibare rihanitse bizwi nka calculus, ndetse n'imigendekere y'inyenyeri celestial mechanics akiri umunyeshuri. Cyane cyane ibi yabinyuzemo igihe yaragarutse mu rugo kubera icyorezo cy'ubushita plague. Imyaka myinshi y'ubushakashatsi yaje kuvamo igitabo yise Principia Mathematica, gifatwa nk'imwe mu nkingi zikomeye cyane z'ubumenyi bwa siyanse bugezweho. Uretse kuba umuhanga muri siyanse, Newton yari umushakashatsi mu mateka ya Bibiliya ndetse no mu byiswe alchemy. Yabaye perezida wa Royal Society of London, ndetse yewe anaba n'umuyobozi mukuru w'uruganda rw'igihugu rushinzwe amafaranga Royal Mint kugeza apfuye mu 1727. Ubuzima bwo mu bwana n'amashuri ye, Isaac Newton yavutse ku itariki ya 4 Mutarama 1643 i Woolsthorpe mu Bwongereza. Se yari umuhinzi wapfuye Newton ataravuka, bituma akurana na nyirakuru nyuma y'uko nyina yongeye gushaka. Mu bwana bwe rero amashuri ye yarahagaze akanya gato kubera ko iwabo bagerageje kumugira umuhinzi, ariko biza kwanga. Nyuma yaje kwiga muri King's School i Grantham mbere yo kwinjira muri University of Cambridge Trinity College mu 1661. Nubwo yigaga amasomo asanzwe yigishwaga icyo gihe, Newton yakunze cyane gusoma ndetse no kwiga ibitekerezo by'abafilozofe b'iki gihe bari barimo René Descartes, ndetse yandikaga n'ibyo yibwiraga mu nyandiko yise ibibazo bimwe bya filozofiya. Mu 1665 icyorezo gikomeye cyane cya plague cyangwa se ubushita cyatumye kaminuza ifungwa. Newton asubira iwabo. Icyo gihe rero cyo kwigunga nicyo cyabaye ingenzi cyane mu buzima bwa Isaac Newton, kubera ko niho yatangiriye gutekereza kuri calculus ndetse no ku rumuri yewe n'amabara, ndetse n'igitekerezo kizwi nk'ipome yaguye cyamufashije cyane gutekereza ku buremere cyangwa se gravity. Isomo ry'ubu buzima nuko rimwe na rimwe kwigunga ndetse no guhagarara kw'ibisanzwe bishobora kubyara ibitekerezo bihindura isi. Telescope ya Newton ndetse n'ubushakashatsi ku rumuri byaje ari akasamutwe kubera ko byamushyize hejuru cyane. Newton yasubiye i Cambridge mu 1667, agirwa umwarimu muto mu 1668. Yubatse telescope ya mbere ikoreshwa cyangwa se ikoresha indorerwamo reflecting telescope, ikintu cyari gishya cyane muri icyo gihe. Mu 1671 yahamagawe gusobanurira Royal Society ibya telescope ye. Ibi byaje gutuma yemerwa cyane nk'umunyamuryango wa Royal Society. Hanyuma yatangiye inyandiko zivuga ku rumuri optics, agaragaza ko urumuri rw'umweru rugizwe n'amabara yose, kandi ko urumuri rugenda nk'utunyabuzima duto particles, atari nk'umuhengeri cyangwa se waves. Ibi byateje impaka zikomeye cyane na Robert Hooke, undi muhanga ukomeye cyane. Newton yarabirwaniye cyane
ariko impaka n'igitutu byaje kumutera guhungabana mu mutwe, yitandukanya n'abantu igihe gito. Isaac Newton ndetse n'igitekerezo cy'uburemere cyangwa se gravity, ibi ngibi byaje mu 1684. Umuhanga mu by'inyenyeri Edmund Halley yasuye Newton asanga yaramaze kubara mu mibare uko inyenyeri zigenda mu murongo ucuramye, ibyo yise elliptical orbit. Edmund yamushishikarije kubishyira mu gitabo. Ibyo byose byaje kuvamo igitabo yise Principia Mathematica mu 1687. Muri iki gitabo Newton yashyizemo itegeko rya mbere, yavuze ko ikintu kigenda kizakomeza kugenda uko kigenda kereka hari imbaraga nyine igihindura. Itegeko rya kabiri yavuze ko imbaraga zingana n'uburemere ukubye umuvuduko. Hanavuga mu itegeko rya gatatu ko buri gikorwa cyose kigira igisubizo kimeze kimwe ariko nyine mu cyerekezo gitandukanye. Aya mategeko n'itegeko rusange ry'uburemere byatumye Newton aba icyamamare cyane gikomeye mu banyabwenge b'isi. Newton na politike ndetse n'imirimo ya leta. Kubera icyubahiro yagize, Newton yinjiye mu bya politike, yarwanyije kugerageza gusubiza amashuri ya kaminuza mu nyigisho za Gatolika, akigikira impinduka za politike zabaye mu Bwongereza mu 1688. Naho mu 1689 yatowe guhagararira Cambridge mu nteko ishinga amategeko. Ni mu gihe mu 1996 yimukiye Londres agirwa umuyobozi wa Royal Mint, aho yagize uruhare rukomeye cyane mu kuvugurura amafaranga y'igihugu ndetse no kurwanya abigana aya mafaranga. Mu 1703 nyuma y'urupfu rwa Robert Hooke, Newton yabaye perezida wa Royal Society, anasohora igitabo Optics mu 1704. No mu 1705 umwamikazi Anne yamugize Sir kubera serivisi zikomeye yakoze. Abantu benshi bibaza niba Newton ari we washinze calculus. Newton yari yarakoze ibaruramibare rihanitse cyane aribyo calculus mu myaka y'1660, ariko ntiyahise abitangaza. Ni mu gihe kimwe umuhanga w'Umudage Gottfried Leibniz nawe yaje gushyira hanze ibitekerezo bisa n'ibya Newton mu 1684. Ibi byabaye impaka zikomeye cyane, nubwo Royal Society yashyigikiye Newton. Nyuma byaje kwemerwa ko bombi bashoboraga kugera kuri ibyo bitekerezo batandukanye nta kwibana. Isomo ry'ubuzima ririmo hano nuko ukuri n'udushya dushobora kuvuka ahantu hatandukanye. Icy'ingenzi ni uruhare bigira ku isi. Urupfu rwe n'umurage yasize rero Newton ntiyigeze ashaka umugore. Mu myaka ye ya nyuma yabanye na mwishywa we i Cranberry Park, hanyuma yitabye Imana ku wa 31 Werurwe 1727, apatuje cyane asinziriye. Ashyingurwa muri Westminster Abbey, ahashyinguwe ibikomerezwa byo mu Bwongereza. Newton yasize isi isobanukiwe neza uko inyenyeri zigenda, ashyiraho uburyo bwo gushakashaka bushingiye ku kugerageza, kubara ndetse no kugenzura. Ibi byose byaje kwitwa scientific method. Nubwo Albert Einstein yaje kuvugurura bimwe mu byerekeye umwanya n'igihe, imirimo ya Newton iracyari ishingiro rya fizike ya none. Amagambo ya Isaac Newton dushobora kugenderaho mu isomo ry'ubuzima bushoboka, yaragize ati: niba narabonye kure nuko nari mpagaze ku bitugu by'abambanjirije. Yaravuze kandi ngo nshobora kubara uko inyenyeri zigenda, ariko sinshobora gusobanura ubusazi bw'abantu. Yanagize ati: ibyo tuzi ni igitonyanga, ibyo tutazi ni inyanja. Anongeraho ngo nta bushakashatsi bukomeye bubaho hatabayeho gutinyuka gutekereza. Ubuzima bwa Isaac Newton butwigisha ko kwigunga, kwihangana ndetse no kwibaza ibibazo bikomeye bishobora guhindura amateka y'isi. Intsinzi nyakuri si icyubahiro gusa, ahubwo ni umurage w'ubwenge usigira ikiremwa muntu. Ngayo nguko rero icyo ni ikiganiro ubuzima bushoboka. Niba wagikunze ukore like, unakore subscribe kugira ngo tujye tubana twaguke, hanyuma twige, twidagadure, tumenye kandi tubeho neza. Murakaza neza.